nongeye kubasuhuza nshuti muteze cyangwa se mukurikiye iyi televiziyo yacu cyangwa se iyi YouTube channel IKIRWA TV. Iki kiganiro ni IKIRWA Show. Hanyuma nge ndi Edison wanyu nk'ibisanzwe, ubanza urebe neza ko wakanze kuri subscribe, kuri ukazogera urukande like, share na comment, ibindi biragaruka neza cyane. Tumaze iminsi tubwirwa ku bintu bijyanye n'amagambo y'Imana kenshi, tubona abahanuzi bagenda bahanura, bamwe tubibazaho ibindi bintu nk'ibyo, ariko ngo turi mu minsi ya nyuma nubwo ngo tutabateza amatwi. Hanyuma abantu benshi ngira ngo murabizi neza ko bibaza kumenya amakuru y'abasitari bagiye batandukanye no mu gihugu iwacu ndetse no hanze. Gusa uyu munsi twaba tukumburiye inkuru y'uwitwa Soshomura. Soshomura mwamenye cyane mu ndirimbo nyinshi cyane, ari nk'ingo byumve birandenga birananira kubivuga ibintu nk'ibyo. Indi ivuga ati iyo yitwa umuturanyi, indi yitwa amavi, indi ndirimbo ye yiwe yiswe ndirimbo ngo mbeshya niba ukuri kwawe kwacungura umutima disi ndirimbira nubwo ijwi ryawe ryabariyanga gumana nanjye niyo waba ufite aho kujya. Iyo ndirimbo ya Soshomura rero zaragiye ziba monoterezeti cyane. N'indi ndirimbo ivuga ngo mu mafoto 100 bapostinga kamwe murayizi, hamwe n'izo ndirimbo zose zamuzamuye. Rero Soshomura akaba yibirano yitwa mu Budage. Soshomura yagiye kwigira ibijyanye n'amasomo ari mu Budage, none harimo bivanze muri umuziki. Soshomura rero arimo arategura ikintu bita umuzigo, papa boom popo, n'umuriro kuri Soshomura, n'umuriro. Reka tugaruka kuri Region azajya ukiyabanduramo mu kubita ikintu kijyanye na konseri, akora indirimbo yitwa ndakora kamwe imbona wanisajije ngome tatu. Iyo ndirimbo irimo abasitari benshi, irimo Papa Cyangwe, irimo Bulldog, irimo Babushari, irimo ba David, ba Rinesano na bakagiri babirimo bakenisoro wa Soshomura. Bese na abantu benshi. Iyi korabo rero yatumye uwitwa Region yahindura ubuzima, aho yahise akora we na Marina, ikaba yanazamuka cyane. Soshomura rero arakarimu gashyashya afite ngo kitwa naragusariye. Ntabwo nzirara, ntabwo nzatumubabara, nibikiri ibanga sinzareka bakuntwara. Iyo ndirimbo ya Soshomura yitwa naragusariye. Mujye ntabwo ari Soshomura, iyo ndirimbo y'uwitwa Region yitwa naragusariye, mujye muraza kuyibona. Impamvu bivuze Region muri iyi minsi nawe asa nk'uwagiyeho, ariko ari gutegura ikintu gikomeye cyane. Riderman igisumizi, kokoreko igisumizi, akaba ari gutegura album zigiye zitandukanye. Rero muri iyi minsi twaba turi kumwitegaho byinshi cyane. Tugaruka kuri Papa Sava utarimo urarongora muri iyi minsi, abantu bari gushyirwa mu majwi cyane, uwitwa Papa Sava, uwitwa Philipita na Rocky. Ariko Rocky aragira ati ese nge ndi umwana. Philipita namwumvaga kera yiga mu wa 5 primaire, none ndaje musanze mu gakiro nyagize ikibazo ko wamara ndi umwana, none nge murambwira ngo ndongore nshingiye kuki. Papa Sava ngo imyaka yafite yaramusize ndarongore. Turakomeza cyane. Icyo cyabaye ikibazo cyane, aho Rocky yagarukaga avuga ati ni gute abantu bafata bakangomba ingano abantu bafashe, cyangwa se abantu bafite izina rikomeye, cyangwa se abantu bafite imyaka myinshi cyane. Nge nyine umwana afite 20 cyangwa 30, ariko ugasanga abantu bafite imyaka 50 naho 57 gutyo ntibari kubavuga. Rocky rero abigira ikibazo gikomeye cyane, avuga ati ahubwo mubabwire barongore. Hanyuma Baba Experience start to igitaramo cya Baba Platini P cyabereyemo ibigitwa nk'agatangaza, aho Rocky yitanze cyitwa miliyoni kashi. Abandi bagenda bitanga 3,000,000. Bamuyoboke bari bahari, abasitari bagiye baririmbamo, ba Dream Boys baraje, abangaba indatwa nyine nk'ibisanzwe. ngira ngo murabizi na Riderman yarimbyemo skate yamusanze ku rubyiniro arimo mushimira ati warakoze baba ye.
hanyuma abantu benshi bagiye bitanga baba barihira abana amashuri ibintu nk'ibyo. Mwari muzi ko na Eddy Kenzo yaje mu gitaramo cya Baba Experience? Mwari mubizi? Eddy Kenzo yaje mu gitaramo cya Baba AOP wamenye ku ndirimbo ya Veronica. Murabizi ko Baba rero afite umushinga ukodesha imodoka yawushyizemo imbaraga. Ikindi bakomeje kubibisa ngo umwana ngo umugore afite suwe ibiki, ibyo birabareba. Mwakumvisha imizigo cyangwa mukabireka ibindi mukabyihorera. Baba rwose ni mumureke ni mumuveho, yifitiye project nyinshi kandi agomba gutunganya no gukemura. Abantu bafashe ubukwe bwa Kiramani babukombayininga n'ubukwe bwa The Ben, baravuga Kiramani na The Ben barabavuga ati kwa The Ben fanta zarashize, kwa Kiramani umuceri barawuriye dore kandi n'abasilamu ngo barafutura. Bose ngo kwa Kiramani ibintu byari bari ngo kwa The Ben bashuruma ko ngo Kiramani ari hejuru cyane. Amakuru ufite ngafite keke ya miliyoni 2 yakoresheje uko ngo gatwenga miliyoni ngo 500 niko byumva. Na musitari wo mu Rwanda utari mu bukwe bwa Kiramani cyakira mu bakinnyi ba filime witwa Menya, witwa Rocky, witwa n'abandi bose. Hanyuma agaruka kuri Bruce Melody bati niba Bruce Melody ari umuhatari ko ntacyo avuze ko nta mugore utifuza gusezera cyangwa abane n'umugabo we bizwi n'amategeko n'Imana, kuki atarimo akoresha ubukwe Bruce Melody abuze amafaranga? Nibwo Skype yamujyanaga mu mwandiko rero avuga ati niba ari umuhatari nakora ubukwe tubibone natwemeze rwose ibintu by'amavuta birangira. Ari naho rero indirimbo Wenishize round ngirimo abakorari barimo baranayisura mu Wenashaga mu Gifaransa. Birumvikana rero ko Bruce Melody yarateye namwe ikomeye cyane, iri gutera namwe ikomeye cyane, ibintu bigiye bitandukanye cyane. Rero reka tugiye ku mihanda ahangaha ibiri kuhabera nagahumamunwa aho abavuga butumwa biri b'Imana biswa bashitani Kongo witwa CLAUDE arahamiye ngo ashaka kuzarongora Pastor MUTESI amwita umusazi. Imbaga aravuga ati arongora iki iyo karongora amabere yagenda. Ni ibintu bitangaje cyane imihanda irimo kubera ibintu mbese sinzi. Bucece mu gace amakuru nifatiye nitonze nipoye aho uwitwa Titi Brown Titi muramuzi cyane mu ndirimbo yagiye abyina n'ejo bundi yabyinye iyitwa Njugumira. Urukamanye mita Njugumira nukuri nawe musa Njugumira Hanyuma Titi Brown iyo ndimo Njugumira ni witwa DJ Philipita, ariko abaririmbyi n'abanzi babiri witwa Christize na Kevin Kade na Giti Business Group ikabyisha inyuma. N'uwitwa rero Titi Brown aho yafunguriwe ari mu rukundo n'akana kitwa Nyambo. Miss Nyambo ari gukora Titi Brown kuko namushora kwirata mu postinze n'iki namakuru atukumiro twaje kubasha kuba twamenye. Mwari muzi ko Titi Brown afite imyaka 32. Ibyo murabizi. Ndaza gucukumbura imyaka y'abastari hano mu Rwanda muraza kumirwa. Buri musitari n'imyaka ye, mu musitari n'imyaka ye. Hanyuma reka garuka kwitwa Kakajwe. Yararahiye ati ngiye muzambona ari uko Imana yaburamye hejuru akora gukora amavideo menshi atukana Kakajwe ni wawo ukunda kuza yiriza nyine ukunda avuga ati dore ngo barama mama ngo ibintu nk'ibyo. Uwo yitwa Kakajwe rero, uwo nguwo yitwa Kakajwe yaba muri Amerika. Arakora ngo ni umunsi wa gatatu ndi muri Amerika ngo umuhungu tubana ngo yamisha ibiryo. Uwo ni Kakajwe rero yafunguye n'icano cyashya ngo abagome n'abagambanyi baramwimanye cyangwa se baramutahuye bafata cano yiwe bakajya bafukuraho video zo bakazipostinga cano ye barayiboroka. Yaravuze ati rero munyitegure Abanyarwandakazi dusapotingane. Ari mpamvu rahereye mvuga ati mukore subscribe kuri IKIRWA TV YouTube channel yacu mukore subscribe. Ikindi mukoreke share na comment. Ikindi iyi nimero mugiye kujya mubona kuri screen zanyu ni nimero rero mugiye kujya mwatangira ubufasha cyangwa se mwakakira ubufasha. Dani akora filime akaba yakora n'ibiganiro nk'ibi, nacyo ni ikiganiro kiri kodeze neza nk'iki ngiki Munyamwuga wanyu ibihishe inyuma. Ukeneye filime yanditse neza, ukeneye comedy
Edison wanyu ndahari cyane. Nimugira amahoro y'Imana. Rero twavuga ko tuzajya n'agasengesho dushyiteyeho, reka utere agasengesho. Mwami Yesu ndagushimira ndaguhimbaje. Sengera umuntu wese wakoze subscribe kuri kino Kirwa TV, ni umuhumugisha. Ukomeze wagura Kirwa TV show, kibona abaterankunga mu izina rya Yesu. Mwami Yesu aravuze ngo tugiye kugenda no dukora ibiganiro live, turi kugaragara, reka dukoreshe ukora imirimo yo gukiranuka mu izina rya Yesu. Ndakunyinze umuntu wese umugisha wakoze comment, wateyeho like ye, agashyira na subscribe yiwe, akanasharing. Ndakunyinze ukomeze kudusupportinga no kutuzamura. Nsengera igihugu muri rusange, tugiye kujya mu matora mu izina rya Yesu, duhirinde. Kandi nsengera abasitari bose bo mu Rwanda, ukomeze kubumvikanisha kuri nonga n'abasitari bo mu Rwanda, kuri bitavuga Imana mu izina rya Yesu. Turwamagaye ngo tamuri Imana. Amen. Murakoze cyane, mugira amahoro y'Imana. Ngira Edison wanyu, ndabakunda. Bye bye, ciao. Ikiganiro ni Kirwa TV show.